turabasuje kandi tubaha ikaze mwebwe mwese mudahwema kutwereka yuko mudukurikiye umunsi ku munsi. Iki akaba ari Kigali News, akaba ari ahantu honyine ushobora kuba wasanga amakuru yizewe kandi agezweho buri munsi. Niba utarakora subscribe ngo winjire mu muryango wa Kigali News, uri mu bacikanwe cyane. Ariko kubikora si kera, dore ko ari munsi y'ikiganiro handitse ijambo subscribe, ukaba warikandaho, haza n'akazogero kagakandaho kugira ngo wemeze ko uzahorana natwe kandi kuzaho nimero ya mbere mu biganiro ndetse n'abakudahwema kubagezaho umunsi ku munsi. Inkuru iteye agahinda yongeye kumvikana kuri ba bana bavutse bafatanye. Aha aba bana bakaba baravukiye i Nyaruguru, ariko kuri ubu bakaba bari bari mu bitaro bya CHUK. Inkuru iteye agahinda yongeye kumvikana kuri aba bana, aho humvikanye amakuru atari meza yatashye mu mitima ya benshi nyuma yo kumva iyi nkuru itari isanzwe. Ushobora kwibaza uti se iby'abana byaba byagenze bite? Ese ni iki cyaba cyababayeho cyaba giteye agahinda, cyangwa se ni iki cyaba cyarakurikiye nyuma y'uko bavutse bafatanye ibintu bitari bisanzwe? Ibi akaba ari byo tugiye kubarambura amakuru yacu uyu munsi nyuma yo gufata akaruhuko gatoya. Nongeye kuguha ikaze udahwema kutwereka yuko dukurikiye umunsi ku munsi. Ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News, turagusaba ko wadutera inkunga ukaba wareba munsi y'ikiganiro handitse ijambo subscribe mu ijambo ritukura, ukaba warikandaho rigahinduka umukara, haza n'akazogero kagakandaho kugira ngo wemeze ko uzahorana natwe kandi kuzaho nimero ya mbere mu biganiro ndetse n'amakuru tudahwema kubagezaho umunsi ku munsi. Niba warakoze subscribe, uri umuntu w'umugabo cyane, turabigushimiye. Ndetse nahisemo kujya dukurikira utarakoze subscribe, nabyo turabigushimiye. Turagusaba ko wajya usangiza ibiganiro inshuti zawe kugira ngo nazo zijye zimenya amakuru kandi ziyamenyere ku gihe, hamwe na Kigali News. Inkuru iteye agahinda, inkuru y'incamugongo yongeye kumvikana ku bana babiri bari baravutse bafatanye, aho ahangaha mu gihugu cy'u Rwanda humvikanye inkuru y'abana bavutse bafatanye, maze inkuru ikaba kimomo hose kubera ko ibintu bitari bisanzwe mu Rwanda. Aba bana bakaba baravukiye mu karere ka Nyaruguru mu bitaro bya Munini, maze bakavuka bafatanye, maze bakaza kujyanwa mu bitaro bya Kaminuza ya Kigali CHUK kugira ngo bitabweho abaganga babe babafasha, maze buri wese ajye ukwe, byo bitaga kubafatana. Ibi abaganga bakaba barabigerageje, ariko kubw'amahirwe make abana bakaba baje kwitaba Imana. Inkuru iteye agahinda yongeye gutaha ababyeyi b'aba bana nyuma y'uko hari habayeho igitangaza, maze umubyeyi udasanzwe akabyara abana bafatanye, nubwo byari bigoranye cyane. Iyi nkuru yumvikanye kuri uyu wa mbere tariki ya 18 Nzeri 2023, aho aba bana haje kumvikana inkuru y'urupfu rwabo, ikaba ari inkuru yateye agahinda, dore yuko benshi bari bavuze ko iki ari igitangaza cyaba cyatashye mu rwa Gasabo cyangwa se yaba ari imperuka. Ibi benshi bakaba bavuze yuko bifite icyo bihatse, dore yuko bidasanzwe ko abana nk'aba ngaba bavuka ntihagire ikintu kiba gikomeye. Ise w'abana yitwa Ntakirutimana Emmanuel, ndetse na nyina w'abana akaba yitwa Niyonambaza Angelique. Ise akaba afite imyaka 28 y'amavuko, naho nyina akaba afite imyaka 24 y'amavuko. Aba bombi akaba ari urubyaro rwa mbere babe babonye, dore yuko aba aribo bana ba mbere bari babyaye. Gusa bakaba baraje gutungurwa nyuma yo kubyara abana bafatanye, maze bakaza koherezwa i Kigali kugira ngo barebe yuko buri wese yagira ubuzima bwe. Ariko kubw'amahirwe make aba bana bakaba bitabye Imana adaciye kabiri. Aba bana bakaba bari baravutse bose ari abahungu, umwe akaba bari baramwise Mugisha Boneri, naho undi bakamwita Ishimwe Fisto. Aba ntago wavuga yuko harimo umukuru se cyangwa umutoya, dore yuko bavutse bafatanye ku buryo byagorana kumenya gakuru cyangwa se gatoya.
Ibi bikaba byaratangaje benshi maze bagatangira kwibaza niba koko imperuka itaba igiye kuba dore ko ibi bidasanzwe cyangwa se abemera Bibiliya bakavuga yuko ibi ari bya bimenyetso bidasanzwe Yesu Kristu yababwiraga. Gusa ibi bikaba bikunze kuba henshi ku isi kuko bitabaye bwa mbere ku isi dore yuko no mu bindi bihugu byo hanze bikunze kubayo. Umuyobozi w'ibitaro bya CHUK Dr. Tharcisse Mpunga akavuga yuko akenshi y'abana bavutse bafatanye haba hari amahirwe make cyane yo kuba ubuzima bwabo bwarokoka cyangwa se babaho dore yuko haba hariho amahirwe ajya kungana na zero. Uyu muyobozi akavuga yuko amahirwe aba hari kugira ngo abana babeho ari amahirwe angana na rimwe ku 5,000. Akavuga yuko aya ari amahirwe makeya kuko ibi ubundi bidakunze kubaho dore yuko iyo aba bana babayeho aba ari nk'igitangaza kuko akenshi usanga ibice byabo bifatanye ku buryo biba bigoye ko babifatanura. Uyu muyobozi akaba yarayotse gutangaza yuko aba bana igikorwa cyo gutangira kubafatanura kizakorwa nyuma y'amezi 6 mu gihe ibice byabo bimwe na bimwe by'umubiri bizaba byatangiye gukurasa cyangwa kwiyongera. Gusa inkuru y'incamugongo ikaba yatashye muri benshi maze bakaza kumva urupfu rw'aba bana maze bakibaza ibyari byo dore yuko benshi bari bagize ubwo bavuga yuko iki cyaba ari ikimenyetso maze abandi bagatangira kwihana. Gusa uyu muyobozi akavuga yuko ibi ari ibisanzwe dore yuko iyo habayeho case nk'ingi cyangwa se ikibazo nk'iki ngiki akenshi usanga aba bana badakunze kubaho. Ubusanzwe ngibi bikunze kubaho iyo abana hari igihe ibi bikunze kubaho iyo abana hari igihe baba bashaka kuvuka ari impanga maze iyo insoro zititandukanyije zigakomeza zigafatana ibi aribyo bituma abana bavuka bafatanye. Gusa agakomeza avuga yuko bidakunze kubaho kuko ari gake cyane bibaho dore yuko akenshi abana bavuka ari impanga ariko bidakunze kumvikana abana bavutse bafatanye. Ababyeyi b'abana ubusanzwe bakaba bakora imirimo iciriritse dore yuko batunzwe no gupagasa kuko nta kazi gafatika bagira kuko usanzwe batunzwe no kujya gukora ibiraka ahantu hagiye hatandukanye. Ababyeyi b'abana bakaba basaba ubuvugizi cyangwa se abaterankunga ko babafasha kuba bava muri ibi bitaro ndetse no kuba babasha gushyingura abana babo nyuma yuko bagaragaje yuko nta bushobozi bafite kuko ubusanzwe nta kazi gafatika bafite. Kuri ubu baracyari mu bitaro bya CHUK nyuma yuko abana bitabye Imana. Isaba abana akavuga yuko no kwishyurira irimbi cyangwa se imva abana bazashyingurwamo byagoranye kuko nta bushobozi na bukeya bafite. Akaba akomeza avuga ko wenda ibitaro nibibemerera bizabatiza imodoka yajyana imirambo y'abana inyaruguru aho bazashyingurwa ndetse bagasaba n'abagiraneza ko babafasha kuko nta bushobozi bafite bwo kuba bashyingura aba bana. Ibi akaba ari byo umubyeyi wabo asaba dore yuko ubusanzwe nta bushobozi bafite kuko ibi ubusanzwe batunzwe no gushakisha cyangwa se gushabika. Akomeza avuga ko umugiraneza uwo ari wese niyo cyaba igiceri cy'ijana yafasha kuko nta nkunga iba ntoya dore yuko n'ibyo kurya mu gihe bari hano mu bitaro byabagoraga kuko kubibona byabaga ari tombora. Amakuru yacu uyu munsi akaba arangaya tuyasoreje tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye. Ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News bakurikiraga kandi tubifurije ibihe byiza muhahe muro.